Nkwice nkwirege. Reka nkwereke rero. Nkwice nkwirege. Ese ngukoraho mu giture se ngukubite? Ngaho nkubite. Ubyumve. Nkubite. Umva nkubwire. Nkwice nkwirege jyewe. Nkwice nkwirege. Muzajya mubyara abajura, mubyara imbobo, nimurangiza urye ubyimbe, mwigire banini, ariko we Aka gakecuru. Ubu niba uri munini nkubaza. Nk'aka gakecuru. Nkakubaza niba uri munini. Ntagire nte koko? Nkaba ndi mutoya, wajya muri cercueil zingahe? Ni ebyiri, ni imwe, ni imodoka ebyiri, ni imwe? Ngo ndi nyongoyi. Urifuza ko njya muri cercueil? Sembi. Ese uwo Kwifurije. mwashyizemo ntimwanyuzwe? Ndakubaje ngo Ntimwanyuzwe. niba uri munini nkaba ndi gatoya, Reka nkubaze. wajya muri cercueil zingahe? Umugabo wanjye Ku buryo mwashyizemo ku buryo ntimwanyuzwe? ugomba kwigira kinini. Umva nkubwire, nuwakureba Ufite ishyari ry'uko ndi munini. Uru rugore rungana nk'ingunguru yuzuye amabyi, rungana nk'ingunguru yuzuye amabyi, ngo ndi nyongori. Agakecuru nakica jyewe. Muri ka kintu, umva nkubwire, n'umusaza ntawe uhari. Kuva umusaza adahari, umva washanuwe. Yawe, ubundi ibintu bingana gutya, ubundi bitinda no kurya iby'abandi, niko byabaye. Wasukaga uzi yuko usuka. None uragiye kubyara ibishwa mwinyo, reba nkawe ra, ubwo ubona uzamarira iki? Ubona uzafatwa wowe, ugafatwa ndeze. Umugabo, ngende umugabo, ngaho nkubita. Urwaburi rw'ibisiga urebe cyangwa ko urwaburi nakwishyura. rw'ibyiyoni karindagiye. Wowe wakaburiwe amakariso y'abagore. Ngo kandi wagicucu. Kandi nawe uri igicucu. Ngo Oya, ninde gicucu? Ntago rege urumva, ntabwo mvutuka papa. Kwemera barahata, ahubwo wowe kumva Uri tumubwire. kwireba iki se? Umva. Se papa. Umva. Wagiye ureka kunkubita. Tumubwire asange ikigabo cye. Gusa umugabo we muramuzi. Kumva, amutubwire. Njye Yanze hari umukobwa kubivuga. wambwiye yuko amuzi. Uwo Kandi uwo mukobwa ni mukobwa uwahe? amushukishije amafaranga yagenda akamutuzanira. Ni uwa hehe? Ariko aramutse amugejeje imbere yanjye Wa namukanda. mukobwa ko Amabya nkayaturitse. adaforoza, ni wowe uzi umugabo wateye uruyinda? Mwampamagare uwo mukobwa ko adaforoza akazi. Mbese uramuzi? Ngo ni uko adaforoza wa mukobwa. Wa mukobwa wo kwa Daforoza. Ngo ni we. Mu rugo Abana bawe rw'umupfakazi baranyiba. baba bashakamo iki? Abana bawe baranyiba, abana bawe baranyiba. Aje kubaza aho wakamusobanurira neza, mushaka guhutaza umusaza. Ibyo rero nibyo bindya ahantu. Ngo bigira gute? Ibyo bindya ahantu, bikandya ahantu. Reka mbaze nkubwire. Iyo munyitira abana abajura, harya ngo ni uko ari abana b'umugore? Iyo nirukankanyisha Mva nkubwire. mpura n'igeragere. Twumvikane, twumvikane. Niko. Makuru. Mada, ngo ni uko uri munini gutyo, niyo mpamvu ibyana byawe bizajya biza bikeba. Ayiwe data we! Ngwiki, ngwiki, ibyana wa gakecuru. Umva nkubwire. Nkwice, nkwice geverediana, nkwirege, nkwice nkwirege. Reka nkwereke rero. Nkwice nkwirege. Mbese ngukoraho mu giture se ngukubite? Ngaho nkubite. Ubyumve. Nkubite. Umva nkubwire. Nkwice nkwirege jyewe. Nkwice nkwirege. Muzajya mubyara abajura, mubyara imbobo, nimurangiza urye ubyimbe, mwigire banini, ariko we Aka gakecuru. Ubu niba uri munini nkubaza. Nk'aka gakecuru. Nkakubaza niba uri munini. Ntagire nte koko? Nkaba ndi mutoya, wajya muri cercueil zingahe? Ni ebyiri, ni imwe, ni imodoka ebyiri, ni imwe? Ngo ndi nyongori. Urifuza ko njya muri cercueil? Sembi. Ese uwo Kwifurije. mwashyizemo ntimwanyuzwe? Ndakubaje ngo Ntimwanyuzwe. niba uri munini nkaba ndi gatoya, Reka nkubaze. wajya muri cercueil zingahe? Umugabo wanjye Ku buryo mwashyizemo ku buryo ntimwanyuzwe? ugomba kwigira kinini. Umva nkubwire, nuwakureba Ufite ishyari ry'uko ndi munini. Ariko nkubaze rero, wasanga Ndi ufite munini n'umwoyo umwe. kuko ndya. Ubwo waba ufite umwoyo umwe, ntabwo ari ibiri pe. Ngo njye ngo ndi nyongori, ni ukubu njyewe nta nubwo nanarusha n'abantu we. Ndi imbere wa ruzingo. Ndi uruzingo. Uruzingo Ndi rw'umwojo. uruzingo, ewe data we! Ndi imbere. Yaba nanjye ubu ruhirimye aha Abana ngaha banjye barakwiba. Waterwa n'abagabo. Bakwiba wangegera wowe, ufite iki bakwiba? Ubyibushye gutyo kubera Ufite kunyiba. iki? Ufite Kubera iki bakwiba? Mfite, umva uko ngana gutya, tunakoze Kandi na siporo jyewe tukirukanka. nzakureguza Ntiwansiga, ugaragaza ikintu abana banjye nahaguruka bakwiba. Nkagucika tugiye muri siporo. Umva nkubwire, ngo ni munini, mujye munyiba, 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 ariko iwanjye si ubu. Nabyibushyishwa n'iki? Nabyibushyishwa n'iki? N'agakuka kanjye kunywa. Nje mu rugo kukureba. Umva, oya, nta bintu byakomera, ibintu ntabwo byoroshye. Oya, urumva wa mukobwa w'iwacu, ntimuri inshuti se? Ntiwambwiye yuko wa muhungu wamuteye inda umuzi? Wamfashije koko, ngenda guha 6000, uri kumva? Mfasha, oya mfasha man, wivuga ngo ngewe amafaranga ndayafite, amabara no gutya, sibyo? Umva rero nkubwire. Ngo akose wagiye umenya ko uri n'inshuti yawe. Ongeraho 2, ntabwo ndakugura. Akuze uririrwa umbwira ngo nongeraho 2, ntabwo ejo bundi ntiwantumye kuri Gasumuni ngo ngende mugushiturire? Ngewe naguciye amafaranga? Nta kibazo, ndamukubwira nabi. Wowe genda umunzanire, umushukashuke, umuhendahende, système uri bugendemo si myiza. Umbabarire, umutuzanire mu rugo, umuwe umubwire yuko chéri we amukumbuye, afite agasurprise agiye kumutegura. Ibi nawe urabine, si ibyo ni ibintu. Okay, ntari ngewe kane komereza yibwira mu rugo. Cyane, ntabwo ninjira mu nzu. Chéri wawe yari akuntumyeho ngo aragukumbuye cyane, agufitiye agasurprise Chéri kandi wanjye. karenze. Yii, wa mukobwa Yo. wandi mukundana. Mana yanjye, ndabyibutse. Yii, agufitiye agasurprise. Gira tugende, itungane tugende. Agasurprise kameze utera? Tugende. Agasurprise ka Urakabona chéri nsa. wanjye se? Cyabi, gira vuba tugende. Ndafite. Afite agasurprise, tugende. Ngo twajyayo ra bo ntacyo. Sasa Tugende. uzi ukuntu akwemera? Iyi hambara ujye imbere. Si ubizi ukuntu akwemera? Aranyemera cyane, ntabwo se? Tugende. Ikibazo mfite. Tugende sa. Namuzanye nge, mvuye kumubwira namuzanye, kandi mvuye guhura n'umukobwa agiye kumuzana, agiye kumuzana, duhuriye hariya hirya kwa Ari Gasumuni. hehe se? Duhuriye hariya hirya, mama. Ariko se ubu ngubu kose baraza? Agiye kuza ariko. Uruzi waje gutangira umukobwa wanjye ngo amutere. Icare, icare. Babuze ibyo bate, singaba baje se? Ye baba we, Mana y'isi n'ijuru, ngwino hano reba iki kintu na icya, reba, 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 reba. Ni wowe, ni wowe. Banza unyishyure. Système, wumva rero ukuntu bimeze, nimugoroba ndaza kuguha amafaranga. Sawa, numbeshye. Umva, ndanarenza, wowe wihangane. Sawa, numbeshye. Iyi ni surprise wambwiraga. Ndibuze humura, ndibuze kuyaguha. Sawa, icare hano, icare hasi. Ko nicarara? Papa, nawe ndebera iki kintu, ndebera. Ko kimeze? Ni wowe wacometse nyagucomeka mu mugina, ni wowe wacometse nyagucomeke muri nyoko. Iyi nacometse mu itiyo. Ibyo binwa ndabikujomba n'igiti. Ubu nje numiwe, nje numiwe. Bari bwakubitwa n'umugabo utari se. Amagambo na make mfite. Buretse ndaje, buretse. Amagambo na make yo kuvuga Buretse nabona. ndaje, oya, buretse. Nta kintu na kimwe nahakora. Buretse nkwereke aya mabya, ndayenda Sha yakanda. Bikirama. Pfukama hasi mwa musenzi we. Pfukama hasi. Uriya muntu afite imyaka ingana? Mundeke. Uriya muntu afite imyaka ingana? Ariko ubundi reka nkwereke, papa, banza nguhane. Ni wowe, yego. Iyi yaneye inda, yaneye inda. Ninde waguteye inda? Ninde waguteye inda? Ninde waguteye inda? Wa gicucu nyina y'imbwa sha yo mu barozi. Mumumanire. Nyina ni umurozi. Ndaza kuguhana nitonze. Ukuntu twanahoraga se mu muhanda sha, simumenye sha, yego sha. Ni wowe wamuteye inda cyangwa ntabwo ari we? Barakubeshyera. Banze nza niyingegere, banze mvuge neza niba ari wowe wayiteye inda, mugifate kitabacika. Aha cyahita ha bajye, ngwino hano. Ni wowe wamuteye inda? Murebe nimwe murabona. Urimo uraniha mu biki? Urimo uraniha mu biki? Ntaragukubita. Oya, singiki. Ngwino hano. Ni wowe waguteye inda? We, yicare hano, yicare, yicare, yicare. Ni inyana y'imwe yaguteye inda. Vamo, vamo. Isa nk'igitaranga. Vamo, buretse. Wababwira. Ndaje ndagukanda n'amabya ndayaturitse. Ibyo ni ibiki ndeba mu rugo rwanjye? Ni wowe wa nyina y'imbwa wa gicucu. Ibyo ni ibiki? Ni uyu nguyu waguteye iyo nda, n'uyu cyangwa nyibyazi sune. Namuteye inda turakundana, nawe namuteye inda dukundana, nawe namuteye inda dukundana. Njyewe reka nkubwire. Ankunda, ankunda. Mpereza. Mpereza inkwi zanjye. Ni wowe wamuteye inda wa gicucu. Niwe wamuteye. Wabereye umwana inda. Nakubwiye ngo rekura. Nakubwiye ngo rekura. Babamanire. Wajya kugarama baguteye. Babamanire. Umva nkubwire wowe. Ngo Icara Reba hano. Ase papa, nk'ubu ngubu. reba iyi mbeba. Umva, Reba iyi mbeba reba ngo uyu yamuteye. mushushwe. Reba uyu Nakubwiye mushushwe. ngo Ubu icara hariya. yazamutungisha iki? Icara hariya. Nabacika twamwizaniye. Nitambukire. Rindagira. Ubu baba we rebe. Nakubwiye ngo uri kurizwa Mute n'iki? n'ubu ngubu. Uri kurizwa n'iki? Wanyiciye umwana. Mama, Urandebera. ubu iyi mbwa yagiye kumutera indi ireka nkayimwiterera. Ariko wacecetse. Iyi reka nkayimwiterera. Nubwo tuvukana kogenana mu Wakwicaye hariya. Iyo ababyeyi bahagaze nibwo duhagarara hejuru y'ababyeyi. Nta kibazo. kubyara umwana kubyara umwana Icara kuri inde. Icara Ureba hasi ukuntu kinasuzugura. Icara hasi none. mama gutitse Hasi, hasi. mama gutitse ni wowe Hasi. mama gutitse wawe. Ubundi wowe wambaye Urekure. Uri gufata nde? Mwandekere Uri umwana gufata. Nakubwiye ngo ndekura. Manina. Siwandekura. Hari hano wajyaga ni jya hano wowe nawe jya Najyaga mu- mwirimbukira mwana. Kugaramira kino gitarango. Ubu iki nicyo cyagutweye Kino cyaguteye kimonyo. Mwatse kumwe. Kikinyamoya. Icara hasi aha ngaha. Kandi utuze. Nicyo gihe ndashaka ko mutuza. Ye ntuza nturiza ingegera. Ariko mutuze. Bite byawe. Ubundi se gusakuza. Reka hondagura ariko Mwatse kunkubita umugabo. manina. Umugabo wande. Umugabo wande wa gicucu. N'umugabo Ntabwo wande. njyewe ndi kubumva. Bagenda kumva. Yego. Yego. Agasuzugura karagaragara. Ubu uru runo rwaguteye inda wowe ugatwita ibishariro ureba iki ko manyoko. N'abagore.